Uyu munsi reka tuyahere ku izina Kevine. Kevine ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, aho risobanura umukobwa mwiza w'uburanga bigaragarira inyuma. Iri zina rikaba rikomoka mu rurimi rwakoreshwaga muri Irlande, aho rinakoreshwa cyane mu Bataliyani. Kera rino zina Kevine, kimwe na Keve rihabwa abahungu, rikaba ryarakoreshwaga basobanura umukobwa w'imico myiza, umunyakuri kandi mwiza inyuma. Kevine ni umukobwa ukunda kudacika intege, aba ashaka yuko ikintu cyose ashaka kigomba kugerwaho, byatinda cyangwa se byabanguka, ntabwo ajya arambirwa. Kevine, bitandukanye n'izina Kevin, ntabwo yanga umuntu umuyobora, apfa kuba gusa amwizera kandi yumva muri we amwubaha. Ni umukobwa ukunda kugendera ku mahame ye, gusa ntabwo afunze umutwe cyane. Iyo abonye yuko hari ibintu bikeneye guhindurwa, rwose Kevin arabigerageza, nta kibazo. Gukurikiza gahunda nubwo bishobora kumugora, ariko kandi Kevin arabizi. Ni umuntu uba yifitemo ubushobozi, wumva agomba gutera intambwe mu iterambere atazitiwe n'imigenzo y'umuco, akaba ariyo mpamvu rimwe na rimwe ashobora.